Hari abantu benshi batekereza ko ubunebwe ari ukumva udashaka gukora. Oya, ubunebwe ni indwara yica ubuzima buhoro buhoro umuntu akibwira ko nta kibazo afite. Ubunebwe ni indwara yica kurusha kanseri, ariko inkuru ishimishije nuko ari indwara ishobora gukira. Gusubika ibintu, kurambirwa vuba, kutarangiza ibyo watangiye, kumara amasaha kuri telefone ntacyo wungutse, gutangira kwibwira ngo nzabikora ejo, wagombaga kubikora uyu munsi. Ariko ikibabaje iyo urwaye ubunebwe, imyaka iragenda ukabona abandi bateye imbere, ukibaza icyo Imana yaguhoye, nyamara ari indwara wifitiye y'ubunebwe ariko utabizi. Ubunebwe ntabwo bwica umuntu ako kanya nk'impanuka, bwo bwica inzozi, bwica discipline, bukubuza amafaranga wagombaga kuzabona, bwica amahirwe wagombaga kuzagira, bwica icyizere cyawe, bwica izina ryawe. Kandi ikibabaje kurusha ibindi, umuntu w'umunebwe akenshi abibona atinze. Hari abantu bafite ubwenge bwinshi ariko bakennye kubera ubunebwe. Hari abafite impano zikomeye ariko isi itazigera imenya kubera ubunebwe. Hari abantu bari kuba abayobozi, abacuruzi bakomeye, abakinnyi bakomeye, abastar bakomeye, ariko ubu bari kubaho ubuzima bwo kwicuza kubera gusubika no kudafata action ngo batangire gushyira mu bikorwa ibyo biyemeje nubwo baba bumva batameze neza. Ubunebwe butuma umuntu atangira ibintu byinshi ntarangize na kimwe. Ubunebwe butuma umuntu uvuga cyane ariko ibikorwa bikaba bike. Ubunebwe butuma umuntu utakaza icyizere cyo kwiyubaha, utakaza amahirwe abantu bakubonagamo, ubuzima bwawe bugatakaza amahirwe y'imyaka myinshi. Ikintu giteye ubwoba cyane ku bunebwe nuko bugutera kumva umeze neza mu gihe uri kwangirika. Ntabwo umuntu w'umunebwe ahora ababaye. Hari igihe aba yishimye cyane mu buzima, ahora aseka, areba video nyinshi kuri TikTok, aryamye neza, ariko ejo hazaza he haba hari mu mazi abira. Ni nk'umuntu uri mu nzira iri gushya ariko akaba yumva ubushyuhe butari kumugeraho. Hari impamvu ikomeye ugomba kurwanya ubunebwe. Isi yubaha abantu batanga umusaruro, ntabwo yubaha abantu bafite excuse nyinshi bahora bisobanura. Nta muntu uzaza ngo akubwira ati turaguha amafaranga kubera ko warushye mu mutwe kubera gutekereza cyane. Oya, isi ihemba ibikorwa, ntabwo ari ibitekerezo gusa. Niba ushaka amafaranga, success, respect, freedom, ubuzima bwiza, ugomba gutsinda ubunebwe, kuko ibintu byiza byose mu buzima bisaba consistency, guhozaho. Kandi ubunebwe bwica consistency imbere y'ibindi byose. Umunebwe ahora ategereje motivation, umuntu utsinda yubaka discipline. Motivation ni igihe utegereza kumva umeze neza ngo ubone gutangira ibyo wiyemeje. Discipline yo igufasha gukora ibyo wiyemeje nubwo waba wumva utameze neza cyangwa udashaka kubikora. Kugeza aha twese tumaze gusobanukirwa ko ubunebwe atari ikintu cyiza. Ikintu cyiza gihari nuko hari ibintu bitanu bihindura umuntu wari umunebwe agahurwa iyo ngeso burundu, bikaba ibintu bishobora kugufasha kutazongera kuba umunebwe. Nibyo tugiye kuganiraho. Mirere Nzayikorera niko nitwa, Iwacu Stories niho uri kunyumvira. Kora subscribe tubone gutangira. Tutizimbye mu magambo, reka dutangirane n'ikintu cya mbere cyagukiza indwara y'ubunebwe. Ikintu cya mbere cyagukiza indwara y'ubunebwe, tinya kuzicuza. Ikintu cya mbere gihindura umuntu akareka ubunebwe n'igihe atangiye gutinya hazaza he. Hari igihe umuntu aba umunebwe kubera ko atarabona ububi bw'ubuzima. Abakiraho bakunze kwita muri comfort zone, ahantu yumva atekanye, abagifite aho aba, akibona ibyo arya, akibona abaganira nabo. Umuntu umeze gutyo ubwonko bwe bamubwira ko ubuzima atari bubi cyane, akumva nta mpamvu yo kwigora, akamara igihe kinini ategereje igihe cya nyacyo ngo abone gutangira gukora ibyo ahora atekereza kuzakora, ariko igihe cyo ntikimutegereza. Niba uri umunebwe ukaba nta n'icyo ushaka kubikoraho, rimwe uzakanguka imyaka yaragiye, inshuti zawe zarateye imbere, bamwe bafite amamodoka, abandi bafite amafaranga, abandi bafite imiryango myiza yishimye, abandi bafite business zibinjiriza amafaranga, ariko wowe uzasanga imyaka yawe warayimaze mu gusubika ibintu wibwira ngo uzabikora ejo. Icyo gihe ni kibi cyane, ariko n'igihe gishobora kugukangura, ariko kitabura kugutera agahinda gakabije ko kwicuza. Hari abantu batangira gukora cyane kubera ububabare bwo kwicuza igihe bamaze ari abanebwe, bakabona ko igihe batakaje kitazagaruka. Iyo batangiye kumenya ko bafite indwara y'ubunebwe, nibwo babona ko imyaka 5 ishobora gushira umuntu atarahinduka, cyangwa igashira umuntu ntacyo agezeho ahubwo agasubira inyuma. Iyo utangiye kubona neza ingaruka z'ubunebwe, ubwonko bwawe butangira guhinduka. Reba neza, buri munsi utakaza nta kantu na gato ukoze kakuganisha ku nzozi zawe, uba utakaje ikintu kirusha agaciro zahabu. Ni amafaranga atagira ingano buri gutakaza utabizi. Buri saha upfusha ubusa n'ubumenyi buri gutakaza bushobora kuzakurengera. Buri mwaka ushira wanga kureka ingeso wiyemeje kureka, nahazaza hawe uri gusenya. Ikintu gikomeye gihindura umuntu n'igihe atangiye kwibaza ati ninkomeza gutya imyaka 10 ubuzima bwanjye buzaba bumeze bute. Iyo atangiye kwibaza iki kibazo bimutera ubwoba, kuko abantu benshi bazi neza ko nibakomeza ubunebwe bazakomeza gukina, bazakomeza gusaba abandi, ndetse bakazakomeza kubaho ubuzima badashaka. Hari igihe uba ugomba kwibwiza ukuri gukomeye. Uko kuri nuko nta muntu uzaza kugukiza ubunebwe utabyikoreye. Ukuri kubabaje nuko abantu benshi bafite ubunebwe batajya babimenya, ababasha kubimenya bagatangira kwibwiza ukuri bakemera ko ari abanebwe ndetse bakeneye guhinduka, nibo bavamo abashobora gukira iyi ndwara. Abantu benshi bafite ikibazo cyo gushaka comfort zone kurusha gukura. Bashaka ibintu byoroshye, bashaka kuryama cyane, kureba video umunsi wose, gusohokana, gukora ibintu bitabagora. Abantu benshi bibagirwa ihame rikomeye ryitwa easy life now, hard future later. Tugenekereje mu Kinyarwanda, ni nko kubaho ubuzima bworoshye uyu munsi, ariko ejo ukazabaho ubuzima bukomeye kurushaho.
Iyo utitoje kugira discipline uyu munsi, ubuzima bugutoza discipline bukoresheje inkoni ibabaza. Hari abantu biga gukora nyuma yo gukena cyane, hari abahinduka nyuma yo gusuzugurwa, hari abakanguka nyuma yo gutereranwa, hari abahinduka nyuma yo kubona imyaka ishize barataye igihe. Ugomba gutangira gutinya ubuzima bwo kwicuza. Kwicuza biraryana cyane kurusha gukora cyane. Guhangayika ugorwa no kwiga ubumenyi runaka ni uburibwe bw'igihe gito, ariko guhangayikishwa n'ubukene urambyemo wikururiye kubera ubunebwe ni iyicarubozo ry'igihe kirekire. Ibi iyo umuntu abyumvise neza, ubunebwe butangira kumushiramo. Ikintu cya kabiri cyagufasha gutsinda ubunebwe ni ukugira intego isobanutse kandi ikomeye. Abantu benshi ni abanebwe kubera ko nta cyerekezo cy'ubuzima bafite. Iyo umuntu atazi icyo ashaka, aba nta mpamvu ifatika imubyutsa kare cyangwa imutera gukora cyane. Ubwonko bukenera misiyo. Niyo mpamvu umuntu ashobora kumara amasaha 8 ari gukina game cyangwa yibereye kuri internet ari kureba amavideo ntarambirwe, ariko iminota 20 yonyine yo gukora siporo ikamunanira. Si uko nta mbaraga bafite, ahubwo nuko icyo gukora kidafite emotional meaning kuri we. Intego ikomeye ni ihindura umuntu. Iyo umuntu afite viziyo yo gukura famiye mu bukene, kubaka business, kugira amafaranga menshi, gufasha ababyeyi cyangwa kubaho ubuzima bwiza, abatangiye kugira impamvu yo gukora no gutsinda ubunebwe. Impamvu niyo itanga imbaraga. Abantu bafite impamvu ikomeye bashobora kwihanganira ibintu byinshi. Tekereza umuntu ufite nyina urwaye kandi ashaka amafaranga yo kumuvuza. Uwo muntu ashobora gukora amasaha menshi cyane atanibuka. Kubera iki? Kubera impamvu. Ariko umuntu udafite impamvu akanguka yumva ntacyo gukora afite. Niyo mpamvu ugomba kwicara ukibaza uti, nifuza kuba umuntu ki mu myaka 5 iri imbere. Ntukabeshye ubwonko bwawe wibwira ibintu rusange, urugero nko kwibwira ngo ndashaka kuba umukire. Oya, isobanure neza ngo ndashaka amafaranga ngahe, ubuzima bumeze bute, nzaba nkora iki, nzaba mbahe, umuryango wanjye uzaba umeze ute, abantu bazaba bambona bate. Iyo ufite icyerekezo gisobanutse, ubwonko butangira kubona impamvu yo gukora. Intego nto ntabwo arizo zigufasha kureka ubunebwe. Intego yawe ari ukubaho gusa, uzabaho ubuzima busanzwe, ariko intego yawe ari nini, ukora ibintu byinshi. Abantu benshi bahinduka nyuma yo kugira inzozi zibarenze ubwabo, kuko kugira inzozi nini bituma utangira kubaha igihe, utangira kwanga ibirangaza, utangira kubaha amafaranga, ugatangira kugira discipline. Iyo nta ntego ufite, imbuga nkoranyambaga zirakuyobora, abantu barakuyobora, ndetse amarangamutima yawe akakuyobora. Ariko iyo ufite intego ikomeye, uba ufite n'icyerekezo. Ubunebwe bukura cyane iyo umuntu adafite intego. Shaka impamvu ikomeye yo kubaho, shaka umuntu ushaka gufasha, shaka ubuzima ushaka kugeraho. Ibi numara kubibona, uzaba utangiye kugira ubushobozi bwo gutsinda ubunebwe. Ikintu cya gatatu cyagufasha gutsinda ubunebwe ni ukubaka discipline nubwo waba utabyishimiye. Iki ni ikintu abantu benshi badashaka kumva. Ntuzigera utsinda ubunebwe utegereje kwiyumva umeze neza. Hari abantu benshi bavuga ngo nzatangira gukora ninumva ameze neza. Uwo ni umutego ukomeye, kuko motivation ihinduka nk'ikirere. Hari iminsi uzumva ushaka gukora, hari indi uzumva nta ntege ufite. Niba ibikorwa byawe bigenwa n'uko umeze emotionally, uzahora uri inconsistent. Ibi bishatse kuvuga ko niba ibikorwa byawe bigenwa n'amarangamutima yawe, utazigera ugira ubushobozi bwo guhozaho. Discipline ni ugukora ibyo ugomba gukora nubwo waba utabishaka. Iri ni ryo banga ry'abagera ku nzozi zabo. Umunebwe akora igihe yumva ameze neza gusa. Umuntu ufite discipline we akora nubwo yaba yumva atameze neza, kandi icyo nicyo gitandukanya abantu bagera ku nzozi zabo n'abasigara inyuma. Mu ntangiriro, discipline irababaza, kubyuka kare biragora, kwiga ubumenyi bushya biragora, gukora buri munsi birakuvuna. Ariko uko ubikora kenshi, ubwonko bugenda bubimenyera. Habaho icyo bita identity change. Ureka kwibona nk'umunebwe, ugatangira kwibona nk'umuntu ukora cyane. Iyo umuntu amaze igihe kinini akora ibintu bya discipline, kwigirira icyizere biriyongera, kwiyubaha bikiyongera, agatangira kwiyumva nk'umuntu ufite ingufu z'umubiri n'ubwonko. Kuko nta kintu gitera umuntu kwiyanga nko kumenya ko ahora asubika ibintu. Iyo uvuga ngo nzabikora ejo, ubwonko bwawe bugenda butakaza icyizere cyo kwizera amagambo yawe. Ariko iyo utangiye gukora ibyo wibwira, ugakora ibyo wiyemeje, utangira kwigirira icyizere gikomeye. Ubu umuntu wiyizeye ubwe, discipline yawe ikarushaho kuba nini. Ikintu cya kane cyagukiza ubunebwe ni ugukuraho ibirangaza. Ibirangaza ni ibintu byica ubuzima bwawe. Hari abantu batekereza ko ikibazo ari uko badakunda gukora. Oya, akenshi ikibazo ni uko bafite ibintu byinshi bibarangaza. Telefone ishobora gusenya ahazaza h'umuntu bucece. Imbuga nkoranyambaga zubatswe mu buryo zigomba gufata attention yawe cyangwa kugutwara igihe. Iyo umaze gufatwa, igihe kiragenda kikagenda utabizi. Video imwe ishobora guhinduka iminota 20, iminota 10, ishobora guhinduka amasaha 3. Iyo ugiye ku mbuga nkoranyambaga ushaka kureba video imwe, zishobora guhinduka 20, iminota 10 washakaga kumara kuri internet ishobora guhinduka amasaha 3. Ibyo biterwa n'ibirangaza, kandi ikibazo si igihe gusa, n'uburyo ubwonko bwawe bubonamo dopamine yihuse. Iyo umuntu amenyereye entertainment nyinshi, kwiga biramurambira, gukora biramurambira, no kwihangana bigashira, ubwonko butangira gushaka ibintu bita bitanga ibyishimo byako kanya. Niyo mpamvu abanebwe benshi
badashobora kwicara iminota 30 batumbereye ikintu kimwe aricyo bari gutekerezaho gusa. Icyitwa attention yabo cyangwa gufokasinga ku kintu biba byarasenyutse. Niba ushaka gutsinda ubunebwe ugomba kurinda focus yawe nk'umutungo. Hari ibintu ugomba kugabanya, kwirirwa scrollinga ku mbuga nkoranyambaga ureba video zidafite umumaro, ukirinda ibintu bikubuza kwiga ibyo ushaka kumenya. Hari igihe ugomba kumenya ko atari buri kintu kigushimisha ugomba gukora, ukibwira ko hari n'igihe uba ugomba gukora ibintu wumva utishimye ariko nyine ukabikora. Abantu benshi bangiza ubuzima bwabo kubera kubatwa n'utuntu duto cyane. Hari abo batwa no kureba video zo kuri YouTube, TikTok, kureba video z'urukozasoni, kureba ibiganiro bidafite umumaro. Hari ababatwa no gusinzira cyane, hari n'ababatwa n'imyidagaduro ku rwego rukomeye. Ibintu nk'ibi byafasha ubwonko bwawe gukora ibintu bisanzwe bigusaba imbaraga nyinshi, bigahita bisa n'ibikugoye cyane. Niyo mpamvu ugomba kwiyegereza abantu n'ibintu bagufasha gukora aho kwiyegereza ibikongerera ubunebwe. Urugero, ushobora gushyira telefone yawe kure mu gihe uri gukora, ukagira gahunda y'umunsi ugakuramo sonere muri telefone yawe mu gihe hari ibintu uri gukoraho. Ushobora kujya ahantu hatuje, ushobora kwitoza gukora ibintu bigoye mbere y'ibyoroshye. Ikintu cya gatanu cyagufasha gutsinda ubunebwe ni ugutangira action nubwo waba utiteguye. Ibi ni ubushobozi bwo gushyira mu bikorwa ibyo wiyemeje gukora. Iki ni ikintu cya nyuma ariko gikomeye cyane. Abantu benshi baguma mu bunebwe kubera gutegereza perfect time cyangwa gutegereza igihe cyiza cya nyacyo. Baba bibwira ngo nzatangira numva niteguye, nzatangira akazi mfite ibikoresho bizima, nzatangira ninumva nifitiye icyizere. Ibintu bagombaga gukora bagatangira kubyimurira mu gihe kizaza. Ariko ukuri nuko nta muntu ujya utangira yiteguye 100%. Ibyo bituma iyo umuntu atangiye gukora ariho atangira kwigira, agatangira gukora amakosa, agatangira kwikosora, agatangira gutera imbere. Ariko umuntu utegereza igihe cyiza ahora n'imipangu gusa ariko nta gikorwa ajya atangira. Ubunebwe bwinshi bwihishe inyuma yo kwisobanura cyane. Hari umuntu uvuga ngo nta mafaranga afite nyamara atarigeze ashaka akazi cyangwa ngakora ibyo ashoboye. Hari umuntu uvuga ngo nta support afite cyangwa abamufasha nyamara nta n'ubufasha yigeze asaba, nta n'imbaraga ashyira mu byo akora. Hari uvuga ngo nta motivation afite nyamara amaze amasaha 5 muri telefone. Action cyangwa gutangira gukora nibyo bivura ubunebwe. Ntabwo utekereza cyane ngo ubunebwe bushire, ahubwo ubunebwe bukizwa no guhita ukora igikorwa. Hari igihe uba ugomba kwibwira uti ninshaka mbikore nabi ariko ndabikora, reka ntangire. Kuko gutangira nibyo bigora kandi biruta kudatangira. Abantu benshi bageze ku nzozi zabo ntabwo batangiye biteguye, batangiye bafite ubwoba, batangiye bafite gushidikanya kwinshi, batangiye bafite ibikoresho bike ariko ubu bageze kuri byinshi. Intambwe ya mbere ni ifungura indi miryango yose isigaye. Ubuzima burahinduka iyo umuntu aretse gutekereza cyane agatangira gushyira mu bikorwa. Iyo umaze iminsi ukora, motivation iriyongera, icyizere kikiyongera na discipline ikiyongera. Ariko iyo umaze igihe udakora, ubwoba buriyongera, ugatangira kwiyanga, n'ubunebwe bukarushaho gukura. Ntuzategereze mood nziza cyangwa kumva umeze neza, ntuzategereze perfect conditions, ntuzigire unategereza kumva ufite confidence. Tangira ubu uko umeze kose, kuko umunsi umwe uzicuza igihe watakaje cyangwa wishimire ko watangiye hakiri kare. Amahitamo n'ayawe.